ubusugi icya mbere bumino n'umukobwa wiwe I mean umukobwa kugitice urumva c'est moi même c'est ma virginité nta wundi muntu bireba ariko nimba ushaka yeah I want to yeah indi tuzi pleasure lust and things like that I'm sorry nukuri hari abantu bibangamira pe ntago dushaka kwirengagiza yuko iyo I want you can actually come back with an I want you too ashobora kuzama igiye mzanje ari I want you nange namuri aba like oh let's go I want to go to Dubai can we talk yes. I want to go to Gisenyi can we talk ibyo ngibyo I'm about to come in Rwanda come in Rwanda yes nagusambuza kuba njyewe kubera ikibazo cy'imyumvire yawe ibyo byo wibiseka nibyo mufite ikintu mwishyizemo mu mutwe yuko abakobwa turi naive turi nzanga ntago muba muzi ko mu planning natwe tuda planning yego muzi ko muri go planning natwe tuda planning bazi ko tuba ruba wagendanye ngiye mba nyifite nka gatatu kurusha yego yego ikintu mwebwe abagabo muri rusange mugomba kwikura mu mutwe nuko abakobwa bari naive ntago batekereza muzi ko mudutekereza niga we think Big. Calculate. We calculate. Yes. Na iyo mibare mwa mwakoze natwe tuba twayikoze. None ikibazo ahantu gifira. We nk'umutipe letse urashaka kuntwara. Yes. Imibare uyikora wenyine. Uyu mukobwa ari gukora imibare. It's a whole meeting. That's the point. Umva. Iko bigenda. It's a whole meeting. Bagomba kwibinya. Group irimo abantu 20. Turakubarira kurusha uko wambariye. Tugiye Gisenyi. Tugiye no kijya kwinjira. Trip yanjye y'Gisenyi urumva. Ijya muri komite. Ijya muri komite mbere yuko ngenda. Nukuri rwose nta bwenge dufite. Ntabwo nukuri ntabwo yo. Nta bwenge dufite. Ni 10 to 10 TV. R na B. Jaja uyu munsi nagari umukamezi wakamejeje. Uyu munsi murambona. Actually bari basanzwe banyumva inyuma ya kamera jajajaja ariko uyu munsi naje kwironchinga kuri 10 to 10 TV. Yes. Make subscribe, comment, share. Yeah. Yes. Subscribe. Jaja ngira ngo mwamubonye jaja tuguha ikaze kuri 10 to 10 TV nubwo ari mu rugo. Turi kumwe na Shafia. Shafia ikaze. Turi kumwe na Novela ikaze. Murakoze. Turi kumwe na Joyeuse ikaze. Murakoze. Murabona ko nabakobwa beza, brown skin, brown dark skin. Ni abanyafrika muri rusange. Nyabwo ni abanyarwanda kazi ariko harimo atari abanyarwanda kazi. Hari abandi banabe. Jaja. Kuki uyu munsi bari ko dutangira? Waje imbere ya kamera. Uyu munsi actually njene nabi shatse kenshi ko ngomba nubundi kwiyereka abanyarwanda kuko barivumba nyumbaga inyuma ya kamera bavuga jajajaja nuwuhe ariko uyu munsi naje kuri 10 to 10 TV kugira ngo mbiyereke tuzatubana na hostinze abakobwa beza nkuko muri kubibona kugira ngo bose murabona ko bambaye neza nawe navuga ngo especially so bahaye ikaze Jaja nuko ari mu rugo. Jaja ari mu rugo. Jaja ye kwikunda. Bose bitonze kandi hano. Twese twambaye neza. Abandi bambaye neza usibye Jaja. Urabyemera ja? Nambaye nabi oya. Wowe uri mu rugo. Okay. Ariko nabwo nambaye nabi. Ntago wowe yego. Okay. Ndakeka mwese uyu munsi mwiyambitse. Nje ntago niyambitse. Ja bakwambitse. Kagira inkuru ninde wakwambitse. Oya mu rugo banzanira imyenda abantu banyambika yitwa Regra akorera hari muri KTC mu mugi. Yego. Ushatse nawe kwambara neza nkuko nambaye wa mugana. So bahaye ikaze rero mwese reka duhera aha hantu. Tujya twumva ivuga iyiruti y'abanyarwanda kazi ni beza. Koko muri beza pe. Iyo mvugo muyakira nkibaha motivation nkibacinege cyangwa nkibashyira ku karubanda reka duhere kuri jaja ese kuba mwiza ari kibazo bibiri mu kireka bavuze ngo turi babiri bwo twa reclam ariko turi beza kuko abanyarwanda kazi n'umurundi kazi arimo ariko hano novel
Novela wowe iyo mvugo iyo yumvishe uba wumva imeze gute abanyarwanda kazi ni beza cyo bavuga abanyarwanda kazi se niba bavuga barundi kazi ba wasanga ni babo babwira ko ari beza abarundi kazi ni beza abarundi kazi muri beza cyane so iyi mvugo yuko abanyarwanda kazi ari beza abantu baraho basubiramo cyane cyane ibyamamare bije mwe nago muyibona nkigira ingaruka ku myitwarire y'abakobwa cyangwa ku mibereho y'abanyarwanda kazi muri rusange ja ubyumva ute tukomeze nabandi imibereho imibereho n'imyitwarire uyu munsi inje nkavuga ngo uri mwiza ejo undakaza ngo uri mwiza ejo bundi undi uri mwiza ese nago wirata nago wirara nago uyandarika actually abantu bakubwira kuri mwiza bitewe nuko bakubona imyitwarire yawe so sinzi wari kuvuga physically cyangwa se muri rusange byose muri rusange okay umuntu araza akenshi aho dura nawe bakubwira uri mwiza yego bitewe nuko bakubona wenda se nirari birashoboka simbizi kubagabo nawe urabizi ashaka kubwira ngo uri mwiza ushaka kubwira ngo uri mwiza ufite icyo ushaka cyangwa se ubimbwiye koko ubibona kuko uko uzambwira ngo ndi mwiza ntago ariko nunda zambwira ngo ndi mwiza bitewe nuko we wambonye urumva ushaka kumbwira uri mwiza ngo ndi mwiza nunda akambwira si mwiza cyangwa se nundi sabibone ko ndi mwiza biterwa ya Shafia wowe guhora bavuga ko umukobwa ari mwiza uje wese ni mwiza uje wese aho si byaba ari cya gisakuzo ngo mfite umukobwa mfite isekuru oya bavuga ngo mfite umukobwa uje wese adimbamo ntabwo byaba ari nguko nguko rwanda kirakakaye umva mubwiye bo njye nemera yuko ukuntu meze mu buzima bwanjye busanzwe ikintu kimpangayikisha nicyo nkubwira uko ugifata ntabwo biba bindeba nyine ikiri important kuri njyewe nuko nkubwira icyo ntekereza uko biza kukwafekta ukuri buze kubyakira ni business yawe nkuko nanjye kukubwira ukuri kwanjye ko ari business yanjye so niba umuntu aje akambwira ati umunyarwandakazi uri mwiza undakaza umunyarwandakazi uteye neza umunyarwandakazi ugize gutyo izo ni business ziwe ambwiye uko abibona ambwiye uko abitekereje cyangwa ko umugani wa jaja bitewe n'icyo acakaho yego sasa njyewe uko nzabyitwaramo nyuma kwa kumusore umwe babiri batatu batandukanye bavuye ahantu batandukanye bambwira ati umunyarwandakazi uri mwiza uko nzabyitwaramo ni ka kantu bita kamere ni ka kantu wakuze gute ni ka kantu warezwe gute nintangira kwiyumva nkajya kwiyandarika kwa kabana bose bambwiye ngo ndi mwiza ni ikibazo nimbifata nka compliment nkumva ko ngomba guhagarara u Rwanda nk'umukobwa mwiza nkumva ko ngomba kugendera kuri uwo muco nk'umukobwa mwiza nzawugenderaho so ikibazo se abatanga information ikibazo n'abazi receiving information eske bazi receiving gute bazitwaramo gute novela kuri wowe nk'umuntu uri mu Rwanda wanabaye mu Burundi ubu byumva ute wowe ndiye uko mbyumva ndumva nta kintu narenza ku byo Shafi yavuze arayivuze byose jana kurindi so ndibaza ko umuntu nimba umubwiye ko ari mwiza umuhaye compliment uko aja kubyitwaramo biramureba we ntawo bikurebera niba wowe uyimuhaye maybe ufite ikindi mushakaho yakiguha ni wowe uzabutsinze so donc the receiver niwe ufite ikintu kinini abikoraho naho utanga compliment uvuga ugira iki n'undi n'amagambo so mba numva we nta kibazo ababifitemo donc umunyarwanda kazi agomba kwitwara neza yaba mwiza yaba kwanza bose ni beza yeah bose ni beza so uko wabusa kose ugomba kwitwara neza ugahesha ishema igihugu cyawe kuko baba kwisa umunyarwanda ariko njye nta nubwo nemera ko hari umubi ubaho turi abantu the beauty is in the eyes of the beholder yeah nase hari umuntu ushaka kuguca ukavuga turi amuntu ni mubi cyane reka kwigira yesu reka mbaze jaja ufite umu ex cyangwa hari abantu mwari inshuti urabareka reka duheraho ngaho abo waretse cyangwa abakuretse ubwiza si bwari buri mu mpamvu ibyatumye bagenda
ubwiza beauty being handsome being pretty nese naba naramukunze atari handsome nyine nibyo ndikubwira nyine abo ba ex ufite wamukunze ari mwiza yego by now nagahari nawe nago kimufite ubwiza simwe mu mpamvu yatumye mutana agenda nawe ukamureka the beauty is in the eyes of the beholder. Nyine ureba nubona ko umuntu ari mwiza. Sinzi mutabyemera. I think icyo yigushaka kumubaza ni eske nyuma yuko kugenda. Nabandi wabo. Ga bwiza wabonye uracyabubona uyu munsi. Why not? No, uracyabubona. Ga bwiza wabonye cyagiye. Wabonye gasimba. Ukamushyuhira. Munsi buracyahari uracyabushyuhira ari ubwiza physically ariko se niba wenda ukundanye n'umuhungu wamukunze uko ari mwiza none se niba agiye batandukanye nibwo azabona ko ari mubi kireka wenda mushaka gufinda impamvu guturutseho cyangwa siturutse kundi mu muhungu naye n'ukuvuga ko aba ex bawe bose aba ex bawe uracyabona ari beza baracyari beza rwose Oya ubwiza none se naba naramukunze nta bwiza oya jajari kutubesha jajari kutubesha sije ko ari no gutsinda so reka dukomereza aho ngaho nanjye kubaza Joy ese ubona izo compliment abava mu mahanga n'abasore biwacu baha abanyarwanda kazi ese abanyarwanda kazi barazacya kumva ko ari compliment cyangwa haraho bigira bigatuma birata bakumva ko they are on the top nabamikazi bisheba you know nibikomango makazi nabamikazi okay nje ndumva nkuko chef yabivuze kuba wahereza umuntu compliment ikintu cyiza sibyo rero ahubwo ndakeka uwo bavuze nibaze ngo abanyarwanda kazi muri beza abanyarwanda kazi twagakwiye gufata nyine icyo kintu wenda abandi bantu batubonamo tukagikoresha kugira tugire ikindi tugeraho cyiza yaba nyine muri urwo Rwanda turimo cyangwa hanze tukagira undi musaruro mwiza tubibyazanaho kujya kwirara nibiri mu muntu ntago biterwa nuko bamubwiye ko nyine yes nyakamera ubwiza kuba umukobwa ari beautiful niki kindi byatanga ku Rwanda cyangwa hanari kuba Shafi ari mwiza iki byatanga mu rugo mu mudugudu n'ahandi hanuri ako kantu rero ntago kari ngombwa cyane ariko reka nkubwire nge uko mbyumva cyane cyane muri career yanjye yego ubwiza burakora ndunduma actrice yego ndumu content creator ndi ibintu byinshi nda creative industry yes shobora kujya nk'ahantu muri casting harimo yuko nk'umuntu wanditse script yego yara specify kobwa w'inzobe ufite tie ingana gutya useka gutya bwa bwiza bwanje kwa ko bwanjanye ha handi akahita abona bya bindi byose ashaka akafata uyu nguyu ayo ni amafaranga ndi gukorera iyo filme ntago tuzahana izajya yego ntago nzahizangeza ngiye nk'umwactrice nta nubwo nzahizageza igihugu nyine nk'umunyarwanda wagiye kuri presenting hanze so ngiye nkurikije kahe yanjye ubwiza biri mu bintu bikora cyane kurusha ibindi actually yego so nyine bukurikirwa na talent of course but yego yeah jaja ubwo bwiza jaja ari kuri Instagram jaja Shafia Instagram yawe novela Instagram yawe kubirenze kubirenze birashyira nago nawe usura mu pe okay Shafia Instagram yawe Ren Portria okay tuzaza kuzishyira hasi muri comment section maza kuzibona novela Instagram yawe la nove joyeuse ituze okay no ufite yoroze na jaja so nange kubabaza uko abantu bumva ko abanyarwanda kazi ari beza ku mbuga nkoranyambaga reception mubona niyabakira ko muri beza cyangwa niyabashaka kugaininga interest
mu bwiza bwanyu cyane cyane abegitsina gabo kugira ngo either bishimishe cyangwa nyine bagere wazire runaka babona reka duhere kuri la novela bon je ko ndavyumva kombibona cyane cyane kuri social media niba umuntu aguhaye compliment go like the picture birangire commenting muri picture birangire ariko kuza usaba ibindi ku ruhande muri DM please niba hari barahari niba hari benshi barahari bose barahari bose barahari nkubwire ikibazo cyo kujya muri DM by the okay it's okay okay, the man for that ariko niba uziko atakintu ushaka kunyungura mu buzima bwanje. Uraza gukora mikumbira ubwurofa. Win-win. Win-win. Ariko uzitari izo mwese mugiye kujya gutekereza benshi mwebwe mugiye kujya gutekereza sibyo? Yego. Nimba ubona nyine ubwo bwiza bwanje ari cyo bwa marira wenda akazi kawe. Zana akazi umuntu agakore nta ribi umwishyure yikomereze rwose turagushimiye ariko arabaza batemeza uko nguko urugero wenda nka Shafia ni actress sibyo wafashe wenda like ifoto runaka muri shooting runaka sibyo arakubonye inzobe ni parfait ibindi ni parfait umusatsi ni parfait umubiri ni parfait muganda wa Bruce ngo ni za size sibyo no mukumva ngo ni za size akumva ko Shafia nimbwira ngo Shafia okay uru actress ariko nyuma yo kuba umu actress I want you abo bantu kuri social media nyine mubona babakira bate nyine ese abenshi ni I want you I need you of course and I want you nibyo nari ndo ndavuga as in niba ubona ndi mwiza ata kindi kintu ushaka yego urajya muri DM gukora iki I want you why do you want me unshakira iki come on but it's got like hari ibintu ushaka maybe you want me for a job yego you want me maybe ushaka kunshira muri company yawe kunkoresha ikintu nyene kiri decent ariko nimba ushaka yeah I want you yeah indi tuzi pleasure lust and things like that I'm sorry. Nukuri hari abantu bibangamira pe. Hari nababikora byabyishimiye but for some people like me wapi? Yeah, I was just going to say yuko ibyo bintu biri very subjective. Ko umuntu akuntu uri mwiza ku social media akakwandikira niyo yavugiye I want you cyangwa akavuga in a more respectful way. Ntago twakwirengagiza yuko hari abantu bari Maria bafite n'abantu bagiye bahurira ku social media zatandukanye and ntago dushaka kwirengagiza yuko I want you can actually come back with an I want you too ashobora kuza muri DM zanjye ari I want you nange namuri aba like oh let's go yeah I want you too you know so it's not all negative yes the negative part is there urumva y'abantu umva ko nakugira kuri mwiza nibiki ashaka kugukoresha ibyabonye ibyo ngibyo birahari nta binatera n'umujinya binatera ni seseme nuko jaja uzavuga ngo hari abantu ngo nta bantu babibabaho none yari umuntu mubi uhita wenda gusara urumva ariko ntago it's not totally a bad thing there's an I want you that comes back with an I want you too and that is something to focus on too ntago umuntu wese uzakugira muri DM uzanga kumusubiza kwa kuyakubwiye ngo uri mwiza excuse me ubwo se ngiye ngo ndamutse nzaba nzagukunda mbizi gute ko nazagukunda so you cannot disregard someone just because yavuze ngo I want you whatever give them time maybe with time you're going to love them too you're going to want them too maybe want them more than they want you so bon au fait twavugaga ba bantu baza bari directly bafoka straight to the point tugenda ugafungura kuri nuza yo kareba niba ari mwiza cyane erega hazamo na character y'umuntu urana ari kuvuga yavuze ngo urumva ngo abantu hanje
biratubangamira none hari abandi bantu nivugiye wivugiye exactly hari abandi bantu baba kuri social media wenda twebwe ntiturimo actually ejo twari twakiriye umuntu uza umukobwa ukunda bahuriye kuri Instagram kandi ubu ngubu barakundana ubu ngubu niyo I want you yo ngiyo turi kuvuga ya yindi mbi right wenda twe ntiturimo tunabikunda nkuko twavuze nyine bidutera umujinya go away and all that ariko ntitwirengagize ko hari undi mukobwa wica meze gutya ategereje I want you ngo ahita agenda yiruka twe turi kwivugira ndi kwivugira ariko ndabizi ko abo bantu turi kwivugira kandi tunagira inama turi nyine nkuko navuze akazi kanjye ni ukuvuga ukubyumva n'ibyawe I'm sorry so yo I want you iri direct iri dirty ijyana mu bintu bibi yego iraje nana kuri njyewe kuri novela kuri joyeuse kuri jadeshwa kuri jenana ariko hari undi uri kuri social media urumva uvuga ati mana where is it I want you ahora chasing that umva surota I want you igeza akahita avuga ati namba ari kiduhire hehe rero nyine there's always two sides Yes. Jaja, kuri wowe. Those I want you byumva umaze waciye kwa Yago, uyu munsi ku Ten TV waciye ahantu atandukanye. Izo I want you. Ine zikwereka ko you are not capable. Jaja, I want you with a Range Rover. Jaja, I want you with Dubai trip. Jaja, I want you with the Gisenyi trip. Ariko hari n'akantu nshaka kuvugaho. Yego. Ku bantu kuba akenshi biba ku bagabo. Abagabo ugasanga bitwaje za Range Rover. Yego. Niba aguterese urahita umwemerera. Niba kuba ufite Range Rover kuba ufite amafaranga ibyo nta kintu biba bivuze. Ngo mu from kind can we talk? Can we talk? What politics? None yishyize mwaka kantu ngo USA bita bifa byose cyangwa se Canada. Za uwuriwe. Muzi ukundi kuntu apana kwitwaza ngo you are from Canada cyangwa se from USA ibyo nta kintu aho uturuka nta kintu biba bivuze weze uriwe niba ushaka approaching umuntu umubwiye ati turashaka kuganira tuganire kuri ibi ngibi cyangwa se ushaka kuba umu friend wanjye tumuba ariko utitwaje ngo you are from Canada cyangwa se US cyangwa se yego muri rusange bagira characters zitandukanye sibyo twariganye muri high school you know that abantu tutari buvuga amazina ariko niba bazimenya bazimenya yego bazimenya abantu abadashobora kuba inshuti n'umuntu uri cheap abadashobora kuba inshuti n'umuntu utari umukire umuntu udafite ikintu umwungura n'ibiki byose character ya Jaja uzu vuga ngo I'm from the USA Canada can we talk yes cyangwa I have a Range Rover can we talk I want to go to Dubai can we talk yes. I want to go to Gisenyi can we talk ibyo ngibyo I'm about to come in Rwanda yes I'm about to come in Rwanda can we hang out you know ibintu nkibyo ngibyo right bigutera muzunga we ntanubwo wirirwa usubiza but remember nje ndi kwivugira two sides of the coin yes ndi kuvuga impande zombi hari abantu nabo bakunda abantu nyine bari mu kirere bafite levels bariho ntago waze utwaye Karina ngo zanda twaye BMW ngo nje kuri BMW I'm sorry yego kako kantu muzaga kate batazanseka nk'abamini urumva ugasanga umuntu aje atwaye Karina undi aje muri BMW ngo uwo muntu ukunda abantu bari high placed azagende n'ufite Karina ntago bishoboka ntago umuntu azakwandikira akakubwira ati I'm about to come in Rwanda when I want a trip to Gisenyi whatever akazi ufite ntago kakwafodingira kujya Gisenyi that is number one number two ako gatrip igizanye nawe ushobora kugakenereka kandi utaragerayo ukavuga rero let me take this opportunity and go it doesn't necessarily mean hari ibintu biri muri sosiyete yacu we sexualize everything yes ikintu cyose kibaye we sexualize it kuko umuntu akubwiye ati let's go to Gisenyi ukahita wumva ko biraza kurangirira muri sex too
birangira ndi akantu ubundi sa gutwaye nka sometimes and we can be friends akagutwara igisenyi with akantwara igisenyi nko yantwara Dubai cyangwa akantwara muri zo Canada zo nkande subwo agutwaye gute nti yange nese jaja yes people get to know kongera jaja nta umuntu akwandikira urumva ntabwo umuntu akwandikira akahita avuga ngo let's go tugisenyi ukahita uvuga ngo yes right habo introduction abonga bameze gucyo twavuze banarangiye what I'm saying is you get to know the person you get to know who they are you get to know their name you get to know where they're from you get to know esubundi kwereke njewe of all the girls following atanga following akukenge ushaka gutwara sometimes it's sexualizing it's actually afite barumu nawe afite bakuru biwe kwica tabatwagatwara wowe What I'm saying is, some tugomba sexualizing. Urumva hajya gutwara for those reasons. Niba uri umuntu again who goes for those reasons, you will go. But some people are just friendly in normal life. Nje niba nshaka kujya kwirira show, gahunda zawe ntacyo zintwaye tuzagenda ugire ngo ngiye kujya gukora ibyo ukora nirire show nitahire. Uzankure iki suzambaga? Okay. Aho hano. Okay, nje Ego jaja. Nje wikoze nayo mfite urumva yaza akakwandikira nta kibazo urumva mukaba n'inshuti ariko se abari akenshi abahungu bazi ko niba uvuze ngo ufite Range Rover ahita ashidukira iyo Range Rover niba avuze ati ni high class ya urumva ibyo ngibyo nibyo bagomba kwikura mu mutwe kuko abantu bose ntago abantu bose bazagenga ntago bazagukunda ngo nuko ufite iyo Range Rover cyangwa se umukobwa azagushidukira ngo nuko amubwiye ngo ufite Range Rover urumva icyo ngicyo nicyo bagomba kwikora mu mutwe abahungu yego n'abagabo byongereho uko bari n'abagabo muri rusange ariko abagabo si byo kari babo banadutse ari babagiye urumva nicyo ndashaka kumininga yakagomba kukikuramo niba nakikuremo kuko still shafia ukuri nyamu ngiye n'ukuri bagomba kukikuramo niba nakikuremo kuko at one point azahura n'umuntu ushaka ya Range Rover at another point azahura na jaja mukatiri ariko ntiwivuze yuko ejo azahura na reka tumwite na Dine I'm sorry reka tumwite na Dine wundi urumva utazashaka ya Range Rover rero bagomba kubyikuramo ariko niba nabyikuremo ko hari abakobwa babishaka mu byukuri hari n'abatabishaka ariko urumva nkuko bavuze ngo umukobwa abumwe agatukisha bose abantu bose bazi ko nawe rero uri gushaka gutukisha abashaka Range Rover kandi n'abayishaka nta n'ikibazo nuko umuntu ashaka umuntu ashaka Range Rover nabyo ntacyo yes kuba abagabo benshi kuri Instagram cyangwa izi social media ibintu byose babisexualize nkuko Shafi yabivugaga ntago mibona nk'ibibangamira ubwisanzure na freedom y'igitsina gore joy wowe byumva ute njyewe ndavuga nkanjye yego ntago usambuza kuba njyewe kubera ikibazo cy'imyumvire yawe yego ibyo wibiseka nibyo ibyo byo ntago byabaho ndese kuba uyu munsi nyine abagabo nyine bari kuri Instagram majority acha akavuga ati joy kaje kuri reka mwadinga kuri pending list sibyo ntago bikugira ingaruka nyine nkawe nyine kumva ko abenshi bahari ari uko bameze nje ntacyo byanye effect rwose nshuti yanjye nta na kimwe kuko byose nahangaha nyine ni mu mutwe sibyo yego ntago nge nzareka kuba njyewe ngo kubera ko untekereza ukunguku n'ukunguku yego hari akantu Shafia yavuze agira ati njyewe umbwiye tujye gisenyi nagenda we enjoy and then iyo mitekerezo ufite yo kuba like we share room bizi ko benshi ariyo turufu bitwaza reka twagiye igisenyi reka dushyaringa icyumba amafaranga agabanuke yumva ese mu by'ukuri abakobwa dufite uyu munsi kuri social medias bafite iyo myumvire cyangwa babasha kwibamo ukayifayitinga bageze muri iyo situation cyangwa abagabo dufite bumva ko twageze hariya naho kunshikira hahari urakoze abagabo mwumva ko mwagezeyo nta kunshikira hahari kubera ko
mufite ikintu mwishyizemo mu mutwe yuko abakobwa turi naive turi nzanga ntago muba muzi ko mu planning natwe tuda planning mwe muzi ko muri gu planning natwe tuda planning bazi ko tuba ruba wagendanye ngiye mba nyifite nka gatatu kurusha yego rero ibyo ngibyo byo kuvuga ngo ngukuntu badusexualize ngo kuri social media ngo bigatuma nyine ngo ture kubwisanzure reka mbwire nzaba ngiyewe yego ubusa bwanje nimba ukunda nzabwambara usexualizing uko ubishaka nzishima nzakora icyo nshaka igihe cyose umutima wanjye utuje nibyo ndi gukora nushaka wiyahure ntacyo bimbwiye ngiyewe mfite amahoro yego iyo mibare uri kunkorera uvuga ngo tujye igisenyi turasharing room n'ibiki iyo mibare nanjye nayikoze ndabizi ko nitujya ari umbwiye ngo turasharing icyumba nonese uzi ko nje nta n'ijana afite uruje se uzi ko ntabwiye jaja ati ni nkwandikira message ni ubigenze gutya ubizi gute ko aho ngaho igisenyi nje ntahafite backup ubizi gute ko nta plan fite so ikintu mwebwe abagabo muri rusange mugomba kwikura mu mutwe nuko abakobwa bari naive ntabwo batekereza muzi ko mudutekereza niga we think big we calculate yes nta iyo mibare mwa mwakoze natwe tuba twayikoze none ikibazo ahantu gifira we nk'umutipe let's say urashaka kuntwara yes imibare uyikora wenyine uyu mukobwa ari gukora imibare it's a whole meeting that's the point umva uko bigenda it's a whole meeting bagomba kwimenya group irimo abantu 20 turakubarira kurusha uko wambariye tugiye igisenyi urumva ijya muri committee ijya muri committee mbere yuko ngenda jaja ngiye igisenyi tuzajyane na umva biba oya agacu uzajyane ninjye nawe tugiye kugenda gusa sase baba wambariye urimo uravuga hani nkagezayo turajya mu cyumba you know mite nkabona wowe ubiplaninze wenyine mu mutwe wanjye ngiye wambwiye tujye igisenyi navuze okay iyo okay namaze kwivuga nanditse muri group ya click yanjye harimo abantu nka 20 twagukoreye inama ya komite Geng. Urumva twamaze kumenya barumuna bawe na grandpere wawe niba ariho turamuzi tuzi nahana ba tuba twagukoreye research yose iyo mibare ubuzi ko wakoze mba nayikoze jaja bayikoze novela bayikoze joya bayikoze none twese tugahuriza information hamwe yose igahuriza kaza tukukuzi kurusha uko twe kutuzi ibyo nabyo mugomba kubimenya ntago mudutekerereza turitekerereza noneho tukagirana na committee dufasha gutekereza ako kantu nge ndagakunze cyane kuko no kankubwire ari ukuntu umuntu akureba sibyo babona umuntu nta nyine nta kenge babona wizera babona ibintu byose amaso meza nta kibazo tu mutesi turabana guseka neza ngo ni umwana ariko ni byiza kwigira ikigo gisa cyane ubundi bintu nzaho ukagira nge ndabikunze avugiye akantu keza wavuze tujya twigira ibigori kwigira ibigori ubwo nabyo bidufasha ni byiza ko umureka umuntu uramutungura umuntu uramutungura nyine atabitekerezaga nukuri rwose nta bwenge dufite ntabwo nukuri ntabwo yo nta bwenge dufite nibwo tukivuka ntabwo dutekereza be umva ni byiza ko umureka urumva agatekereza ko ari kugutekereza there's this quote yes ntabwo ndi bushobora kwishyira mu kinyarwanda neza but it kind of talks about how nyine kumva biri more important than kuvuga so wowe urazi ukambara izo Range Rover zawe ukambarira ama trip wakoze ku isi ngiyewe ndacecetse ndimo ndakumva uzi kuri kunsoba mu mutwe nyine urimo uranyuzuza mizo information ni ngiye ukuri mu mutwe kwako niwe ari kumpereza information akeneye so psychologically when you're talking Shafia wari kuvuga uti kumva biruta kuvuga ego kumva biruta kuvuga kubera ko iyo ucecetse nyine nibwo wumva kurushaho so wowe iyo uri kuvuga kenshi nta nubwo uri gutekereza uzabirebe uri aho ngaho ufite irari uwa nyine ufite ubuntu bwinshi buri kugusohokamo ucecetse ariko kumva ni uri kukureba mu mutwe yes so uwo mwanya umara uri kumbwira ubusa ndimo ndakumva mu mutwe
ndi kureba hano ibitekerezo byawe bigarukiye kambwira mama uri kiza nkagusekera ariko ndi gutekereza uri kuvuga ubusa mama giseka neza nkongera nkagusekera cyane nkarushaho thank you ugakomeza ukavuga ubusa ariko mba ndi kukureba mba ndi kukwanariza so abagabo abahungu gender okay the male gender in general gitsina gabo sinshaka ko mubyikuramo nako gusa mubimenye yuko dutekereza yego gusa nanone ntimubyikuremo yuko tutitekereza kuko mwa mutwiciye plot ako mumenye ko dutekereza cyane kubarusha yego novela hari abana b'abakobwa bo bagwa muri uwo mutego wenda mwebwe urumva amaze kugira ufite creek sibyo hari umwana udafite creek she's beautiful ariko na creek afite cyangwa na creek afite nayo ariko mu gihe uzi yuko atana aho ufite uhera genda wicare wiga ubwenge utekeze inshuro ijana ubakire gutyo nyine no so wabigenza gutyo kuko umugabo ntabwo amushya mu mutsi ihinduka agira gutya I don't think so ntabwo umugabo yahinduka kuko abakuze deja donc ajya gushaka abana bato azi ibyo arimo icyaba cyiza nuko ba amategeko amuhana hari proof nimba ata proof ihari you just leave it wundi ariko arabashaka kubaho mu buzima bworoshye umenye ko twese hari abakobwa baba bashaka kubaho mu buzima bworoshye nibumve ko bakora nese ntago bizi hari abakobwa babumva ko nyine batagenda ngo guhasoringa ngo bavunike ngo birirwe birukanga imihanda kandi bafite ubwiza bwabo urumva ubwiza bwabo nibwo butuma nyine hari abinjiza baryamye niko arabivuga abinjiza baryamye byasubiramo neza abanakunguti harabinjiza baryamye bitabagoye birabaho cyane kandi nawe urabizi twese turabizi nicyo navuga nyine kugira gukorera kurya ibyo utavunikiye birasinze uko mba numva nyine ntabwo amafaranga wari yavunikiye ntabwo ubuzi agaciro kayo urumva ariko nugenda hariya nyine kubera ubwiza bwawe uri bugende hari ugatrekking buri yawe bakayibona kuri ntuza wakinjira amadolari urumva uzavuga ati si ubundi wakomeza bintu kuko aba ari ubuzima
bugize bworoheje cyane urumva uzagenda utrekinge werekana isura yawe wisinapinge urumva amafaranga yinjire ubwo nubuzima bworoshye urumva mubaze do you blame them do you think it's a problem kwa bakora ibyo ngibyo nikoranye nange kumubaze ese iyo nago yaba haso Yeah, isn't that a hustle like any other hustle? Umubiri wawe, ja, ukuteye. Ubwo nawe kugira kugenda muri clipe uka ubushaka amafaranga wagira wa unase wowe uri mubi se kuburyo utajya kuri Instagram nawe bose bagira amahitamo amwe ntago abantu duhitamo ibintu numva nyine buri wese yagira yahasoringa akarya nyine ibyo yavunikira reka nkubwire sibyo uravuze ngo ngenda muri clip bari bunyishyure that's true that's my hustle because I know I'm talented in acting and I love it and it makes me happy sibyo yego niba wa undi ugiye gufekenwa kugira ngo abone amafaranga ariyo hustle arabikunze kandi anaza ari menshi by the way ibyo ngibyo ntitubyirengagize azari turabazi baba millionaire azari na menshi urumva you cannot blame that person niyo hustle yiwe ntago ushaka kumureba ngo umurebe nk'igicibwa n'umubiri we yakoresheje jaja naza akakubwira ati ntiza buri yawe ngiye kuyikoresha uzayimwimi ariko mujye ari gukoresha buriye let her be mureka akore akazi n'amahitamo y'uman like ubuzima turimo no nawe urashyigikira bano bana bafite za 18 17 bari kujya ku masoshe jaja akankubwire sibyo ushaka utaha mu rugo sibyo bahashye batetse bla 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 urakora ushobora kwishyura le grand akakwambika nibiki sibyo wenda novela cyangwa njyewe turakora wenda turibana dushobora gutaha ahantu tukishyurira ibiryo nibiki nibiki ariko wa undi wahisemo kujya gufenkenwa mu byukuri ntago tuzi ubuzima bayemo ntago tuzi impamvu yahisemo iyo nzira ntago ushaka kumureba ngo mugire igicibwa kubera iyo nzira yahisemo icya mbere niba ari umuntu uzi ubwenge ushobora kwitekerereza uri kumva arabizi yuko agomba kwirinda mu buryo bwose bushoboka agiye kwirinda baridawe gufenkenwa ahe yuko biryoha agiye kuryoherwa yego ana making ayo mafaranga icyo akomoje uvuga ngo abana ngo ba 17-19 n'ibiki abo bana baracyari aba minor bakeneye education bakeneye umuntu ubabwira ati itware gutya as I said bigitangira ikintu cya mbere ni ugutanga information uko iba received it's not your business uwo mwana numubona uzambwira ati gutya na gutya nibibi ushobora kugerageza gutya ushobora gushaka akazi ushobora kugira gutya wigendere nahitamo gukomeza gufenkenwa mureke atange azaba ari kamera nyine natange bamwishyure hari akantu Shafi avuze like ndumva niza 2010, 2011, 2012 tugenda gusozaho gatoya muri bwihangane mu Rwanda habagaho campaign yitwa sinigurisha sinigurisha rwose umupapa ari mu nyirango ese byagiye hariho n'akantu ka kondom by the way naho nari kwibuka ahantu kariho kari kari bagashyiragaho kandi ari sinigurisha I don't know igurishe uri na protected just in case Ego, nago society yacu uyu munsi nkuko mwabivuze kuri social media hari abagabo reka nzemba urugero hari umuntu nigeze gukorera tujyana ahantu abana bari gutaha abanyeshuri biga primary umunsi narababaye yahuye n'umwe twaciye twa turi mu modoka nyine tuvuye mu kazi nyine nkuko turi kubiganiraho ahura n'umwana wagimbutse uvuye primaire wambaye cotton zipimeze zo mu cyaro ngo murazize bo sukubase byo ko niyo uniform wambaye cotton imyenda y'ubururu n'umugabo yari yubatse yaravuze ngo wabona uri yaryoshye kurusha mwebwe n'abandi bakobwa bakuru twari turi kumwe nago mubona societe turimo uyu munsi ababyeyi bacu aba oncle basaza bacu bakuru bacu n'abandi bameze nkaho abakobwa babataye
bakabata mu ishyamba uzarivamo ibyo biramureba uzarigwamo biramureba uzayisubiramo biramureba nyine abakobwa mukaba musa ngaho muri mwe nyine abe abamineri abe namwe bakuru siko mubona icyo kintu cyangwa hari ukundi kuri mwe mubibona reka duhere kuri novela na Joyeuse aya ngiye mesema guceceka kubera abantu ntabwo babataye oya turi kuvuga mu myaka yashize hari sinigurisha watavuye kushima mama akabikubwira sibyo mu kazi ugasanga izo bandelore sibyo waca ku makuru ega ni vision turi kugendana na vision ubwo byo byari bya kera ngire nje kankubwire wenda uko mbyumva sibyo wenda kamvuge ni reka tuzite ndangagaciro sibyo cyangwa umuco nta muntu byiga kuze ubyiga ya ni ibintu bigukira mutoya nyine bakakwigisha iki niki si cyiza iki ni cyiza nyine wowe ukagira amahitamo yawe ugira sibyo wenda katuvuge ko hari naba bataragize amahirwe yo kugira ababyeyi babibigisha nabo hano hanze wenda hari harayandi masomo bagenda bahakura kuko naha hanze naryo ubwaryo ni ishuri ntabwo ishuri rirangira hari ugenda mu ishuri ukiga ukangiza secondaire buryo utaragera hano hanze ngo ugere mu kazi ukore uhure n'abantu nabwo nta kintu warize gusa byose ni hahandi bihera hasi bro bihera hasi ntabwo ari ikintu wajya kwibukuza jaja ubyumva ati nago ababyeyi bataye barumuna bawe cyangwa uri kuvuga kuri sinigurisha se nyine kuba uyu munsi like urumva twari dufite 2009 society ivuga ngo turinde abana bacu abakobwa n'uyu munsi nyine mu kugira amakuru uri kumva ko ikibazo kidaziterwa abangavu cyabaye ikibazo sibyo izo nda zije guterwa abo bana ubyo kuri society simeze ngaho yabataye cyangwa itari kumwe nabo cyangwa itari kubarinda njemba numva sinzi impamvu bavanyeho sinigurisha ubundi bari gukomeza ariko niba ari kubera ko ari vision ari ibyo byari bya kera wenda tukiri muri materineri na primeri sinzi rero niba sinzi impamvu babivanyeho na leta nyine igomba kugira kubirebaho bakareba n'impamvu babivanyeho cyangwa se niba bagomba no kubisubizaho kuko urabona ko ntago bikiri nka mbere ubu ngubu tubyiruka dusanga nyine ba wenda ba tante baraslayinga natwe batoya tukabona twabikora urumva rero ariko iyo bagumisha iyo ngiyo sinigurisha wenda abana nka gutya urabona abana bari kugira 18 ugasanga umwana abyaye kabiri sinzi rero menyare tugomba kongera kubigira kubyigaho bakabisubira maze kubyara kabiri nawe nta haracyari igihe yego shayahera aho ngaho agakomeza ubuzima agakora ndibaza kubera iki bavanyo sinigurisha njye cyose cyane sinigurisha ako nyine kandi yari fite societe akamaro umva niba uyu munsi n'uryo ngiye kubaha niba fast rider avuga ngo duhangayikishijwe ninda ziterwa abana babangavu abaminero umwana ari primaire aratwite umwana ari mu mbere secondaire aratwite ese societe simeze nkaho yataye abakobwa ikabashumiriza like ibigabo ishyamba ikabashumuriza imbwa ziraho ngaho mutirinze sibyo n'asundi ushaka abo ngabo kandi ubusanga abagabo bo mu ngo aribo bari kwangiza abana batabakobwa ushaka baba ari bande we babwira kandi aribo bahindukira bakaza gukora ibyo bakora ushaka nyine baba ari bande we babwira kankubwire none nimvuga baramfunga ntabwo bagufunga mama humura anyway ni life shabye byarambyimbyemo reka mbivuge yego nyine cyagiye cyase nigurisha nibiki iriya campaign yari nziza pe yagize n'akamaro mu gihe yari iriho nk'uko wabivuze nyine muri iki gihe turimo
abakobwa basa nk'abatereranwe ni mu byimenyere niba gutera inda baye gutera niba taye gutera nyina urabuze ubwenge n'ibiki n'ibiki niyo mpamvu ubona abakobwa bamwe na bamwe na appreciating ku ma social media zinyine baba bafite ama campaign yo kwigisha abakobwa bakagenda hirya no hino nyine kwigisha abakobwa imyitwarire ibiki ibibi n'ibyiza n'ibiki nyuma yabo bantu twa appreciating harya ni 64 ya guverinoma igizwe n'abagore yego nibo benshi muri gakondo nibo benshi ni 64 ku ijana mumbabariye ni mumbyumva ni muzanampige ariko yego hariya hantu niho twagakwiye gukura iyo support ibibazo birwa basakuza abakobwa ari gutwita abakobwa bari hariya hantu kuba ari bo benshi muri guverinoma niho twagakwiye kuba dukurira ya support ako kankubwira ikintu cyambabaje umuntu w'inshuti yanjye yabaye raped yegera umumama wo muri guverinoma umuntu wubashywe amubwira story ye amubwira ukuntu byagenze ikibazo cya mbere yamubajije yamaje ngo wari wambaye gute so niba abo bantu bafite izo levels bagakwiye kuba bari kudukorera izo campaign bagakwiye kuba bari gufasha kwigisha abo bana bari hasi bagakwiye kuba bakurikirana ubwo buzima bw'abana bw'abakobwa barimo barakubaza ngo bagufashe ku ngufu wambaye ute wagiye gutwita wambaye ute waruri wakoze iki kuki wemeye kuki abo ngabo kuba ari benshi gutyo bituma ari iki nk'abakobwa kuba ari benshi gutyo nk'igitsina gore twebwe bituma ari iki aba bana babangavayemo barasakuza ngo bari gutwita babamari iki niba ikibazo kibabayeho bahita babizana wari wambaye iki ubwo bagiye kumwishinzaho ubwo wahi ubwo uri inshinzi sinzi wisize sinzi wagize ibyo yego so bariya abantu bari hariya mbisubiyemo 64% niba nta kintu bari gufasha aba bana bafite iki kibazo niba nta effort bari gukora nibashaka babagabanye kuko iyo story yo kubaza umwana ajaka kubwira ati nafashwe ku ngufu ukamubwira ngo wari wambaye ute nico kibazo cya mbere umuntu ufite ubumuntu muri wowe okay niyo waba guhangayikishijwe n'ukuntu yabambaye urabanza ukamukosora ukamubaza umeze ute urumva utuje ukamuturisha ku mutima akanakwibonamo wari wambaye iki uze kwimubaza nyuma ariko banza ugira ubumuntu muri wowe sibyo twebwe kwa ko turahanga ngenda bizi jajara bizi nibiki nibiki ariko nshobora kuba ntafite ubushobozi bwo kwicinga out kuri abo bana bose yego ariko siyo 64 dufite ku ijana mu buyobozi ishobora kugera ikanarenga abo bana bamari iki ako kantu kababere umukoro abizi ko kari bubagereho dusoza sosiyete yacu ihavarere ubusugi chakare wano dusoreza ese ubusugi nibwo shinganwa being a virgin girl is more important than being a girl kuba uri isugi biruta kuba uri umukobwa sinzi nimba turi kubyumva kimwe kuko abagabo iyo bagiye gushaka n'urugero ati nshaka umukobwa w'isugi sibyo waganira na mama akagati mwana wanjye uzaga muri isugi uzagere hariya uri isugi ese koko ubusugi nibwo bw'agaciro cyane kuruta kuba muri abakobwa cyangwa hari ukundi kundi mu byumva cyo cyo ngo isugi byacitse umuntu yakubona wenda nk'uko nguko uri guhaving a fan wasohotse wenda uri Dubai cyangwa nahandi akumva ko ubusugi bwatakaye narebe kuri umukobwa icyo kintu umwe mu cyumva gute Shamwambone bana. Okay, natural. Okay. Jaja kadere kuri jaja. Wowe ubyumvite ubusugi no kuba umuntu ari umukobwa. Akenshi sinzi uko abantu bagira babyumva gusa mba numva ubusugi bugomba kuba ari ubwo umuntu umukobwa nyine. Urumva niyo ndangagaciro yawe. Urumva uwo wabwamburiye n'uwo wabweretse. Okay.
Kuba uvuze ngo ni ikibazo bajije kuba wabaza ngo umukobwa ngo ubusugi wasubiramo nari nabajije ngo societe yacu yumva ko ubusugi bukuye kugenda imbere y'umukobwa mbere yo kubona umukobwa sibyo cyacyana natubwira ati ngiye numva ko ubusugi na busugi na mukobwa okay sasa rero I don't agree at all nibyo bintu yego nimba umuko none ndu umukobwa uko mbona gucya ndu umukobwa eske uri kuza kundeba ngo ndisuge ntago ari byo kandi kindi nacu nimba umukobwa bavuga ngo yatari isugi ngo aba yatakaje agaciro umukobwa ngo ubusugi butwaga n'umugabo wapi nimba ngiyewe ukomeze mfite ama boundaries yanjye mfite ama limite yanjye nkumva ntashobora kuyarenga nimba ubusugi kububura bitari mu ma limite ntacyo bitwaye ntago nza ngo ngutuke ntago mahira ntago ugira iki ndafura ndakoropa mfite isuku mu rugo ibiki n'ibiki ndi umukobwa ugaragara rero umukobwa kuza bararenganya abakobwa cyane ngo ko ngo isugi ngo niyo umukobwa nyanga umugore ababyeyi noneho ngo uzagende ku mugabo uri isugi esko wowe wagiye uri isugi erega bazajya banatwigisha nibyo bakoze actually bazajya ati mbese uraba professor utigeze wigisha nawe wiga ya pratique nawe ubundi uzinyigishe nanjye rero nge ntago nemeranya ko ubusugi ari ukuvuga ngo ndi umukobwa ko ntago hano biba byanditse ngo ndi isugi yego ntago biba byanditse ngo ntago uri isugi kandi ndi umukobwa ndi gitsina gore so kuki se abahungu ubundi batabivuga twese ntago twaremwe n'Imana umuhungu uke batavuga ngo agomba kuba ari imanzi kandi ari we usanga yamaze reka katye kuri Joy dusoreze kuri Shafia Joy wowe ubusugi no kuba umukobwa ibyo bintu bihuza ute ese ubusugi nibwo shinganwa nibwo kamara cyangwa umuntu akwiye kubanza kwakira umukobwa sibyo kuri umukobwa epui waburi isugi bikaba ari byiza wabutari isugi akanumva impamvu utakiri isugi kuko impamvu ni nyinshi nigeze kureba ikiganiro cya Emma Claudine avuga ko ukumutega moto tayari ubusugi gaji ushaka kugenda uko nguko abyumva uko nguko nka Shafia ari umactress zira dance zira moves zose zagutwara ubusugi nyine Joy we abyumva ate ubusugi no kuba umukobwa w'umukobwa isugi ibyo bintu urakoze ariko kampereze micro shasha hold on gato kinji nibagiye abafite ubusugi natwe twese turimo tubugomane ni byiza sibyo ntacyo bitwaye ntago ari kuvuga ngo turi kubashishikariza kubutakaza whatever uko byumva umva yewe n'ubwawe pe uko byumva gose Hadya ngo ubusugi n'ubukobwa. Kuko ko ubusugi bwo gutanga umukobwa imbere. Ko umukobwa uje imbere y'ubusugi. Abatari umukobwa. Abari zero. Ubusugi n'ubukobwa ni ibintu bibiri bitandukanye cyane. Yego. Ngundo kuno ushaka kunda kudusubiramo ibintu. Indangagaciro na kirazira. Zira ndirimbo twumva.
bahora basubiramo ndabikunda cyane biriya bintu. Indangagaciro z'umukobwa kubaha, kugira isuku, guca bugufi, kwihesha agaciro, kugira ibanga, utuntu twiza nk'utwo ngutwo nta jambo busugirire. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni duhura gutya njye nawe duhuye bwa mbere. Uko uzandeba, uko nzitwara, uko nzavuga, uko nzagusubiza ibibazo uri kumbaza, uko nza acceptinga requests zawe cyangwa nkazihakana, nibwo uzadesida ngo ubu ni ubuhe bwoko bw'umukobwa. Ntabwo ari bwo uzadesida ngo uyu ni isugi cyangwa si isugi. So nunkunda urebye ubwo bukobwa bwanjye ndi kukwereka ukuntu nitwaye nk'umukobwa, ndi kukwereka ibyo nshoboye nk'umukobwa, ndi kukwereka ubushobozi bwanjye, ubwenge bwanjye, ibyo nshoboye nk'umukobwa. Nta hantu bihuriye n'ubusugi. Ubusugi ni science. Na kantu k'akamaso dufite gutya gakweduka, by the way, karanasubirana. Ushobora gusugirwa ukongera ukabisugi. Urumva? Ubusugi ni science. Na kantu gatandukana, ntabwo gatandukana. Bajya babeshya ngo karacika. Ntabwo gacika buriya. Karakweduka gusa. Kakagenda kagasubira niyo maze igihe udasubiyeyo. Kakongera kagasubira. Hari ngo n'abatakavuka. Hari n'abatakavukana. So ubusugi n'ubukobwa nta hantu bihuriye. Kuko ushobora gusanga umukobwa w'isugi, uwo ngo bari kuglorifying, niwe Kampara, niwe kikwa kari isugi, niwe ugiye kumugabo ari isugi, ari ryo shyano rya mbere ribaho. Ugasanga wa wundi utari isugi, niwe harya babyita wife materials. She's the wife material. Umva niwe wa mutima nyine, wa undi nyine udahari urugo rwasenyuka. So ubusugi n'ubukobwa ni ibintu bibiri bidafite ahantu bihuriye. Ubusugi ni science, ubukobwa ni comportement, ubukobwa ni mindset, ubukobwa ni ubushobozi, ubukobwa ni pouvoir. Period. Period. Buri wese ubwo ari buze kuvana mwakiwe. Ariko akamushapia asorejeho kuvuga ngo ubusugi n'ubukobwa ni ibintu bibiri bitandukanye. Ndabizi ko ku bagabo ubumanzi no kubura umugabo ni ibintu bibiri bitandukanye. Mbese ku kimwe bwo tutababaza se uri manzi? Ku kimwe bwo mu bitubaza? Baba bashyuhiye kumenya ubusugi bwacu. What's your problem? Ese biba ari byiza iyo tubabwiye ko tutari amasugi, niyo tubabwiye ko ni ikihe kibashimije? Icyo iza se mu bashaka ni ikihe? Na kimwe bashaka kukujajinga. Iyo uvuze ko utari isugi, right? Iyo uvuze ko utari isugi, njyewe ku ruhande rwanjye nka R na B ntabwo njajinga ubusugi, ahubwo njajinga support, yumva behaviors na value uje kongera ku buzima bwanjye. Thank you. Thank you. Nase abahungu muri rusange ubusugi na urabyemera ko nta hantu bihuriye. Ni ibintu bibiri bitandukanye. Nase kuki abahungu babanza kukubaza suri isugi cyangwa nturi isugi? Ni umuco wacu nyine wabahaye bidakwiye. Ni iki baba bashaka muri ibyo se? I think ni ibintu bakora kubera ni judgment. Nta gisubizo na kimwe uzatanga ngo gisatisfying abantu. Nuvuga ngo uri isugi, hari bamwe bazavuga ngo uraboa. You know, Brianne niwe uvuga ngo ababishye. Ibintu nk'ibyo. Nuvuga ko utari isugi, bazavuga ati he kamara umujyi wose wamuciyemo. Nta mugabo harya babyita imfizi y'akarere. Ubwo iyo utari imfizi, imyimbyeyi y'akarere. So ntacyo na kimwe ushobora kuvuga ngo gisatisfying abantu completely. So just be you and like Novella said, ubusugi bumenywa n'umukobwa. Ubusugi bwanjye urabushaka hiki? Ubusugi bwanjye ni njye ubumenya, nimbutakaza nzabutakaza mbishatse, mbutakaze kuwo nshatse, igihe nshakiye, igihe nafata icyo cyemezo. And that's on that.
no cap. Okay. Mwakoze cyane jaja. Gira ikintu ngira abari badukurikiye ndetse nje ndashimira abashuti banje bemeye kuza muri iki kiganiro koze tuvuze byinshi hari bamwe bari buvanimo amasomo cyane cyane urubyiruko so ni ikiganiro kigiye kwikubira nzamhosting abakobwa gusa bakagira nyine icyo babwira kwigisha urubyiruko so ni ikiganiro kizaya kicaho kwa gatatu cyangwa se kwa gatanu comment comment ziraba nyinshi uyu munsi we are going to scroll and ignore just in case you don't know. So ni ikiganiro kizaya kiba kikubiyemo inyigisho actually nyinshi niyo mpamvu nashyizemo abakobwa gusa ndizera ko buri wese ari buze kugikunda kandi ndabizi bazambwira kongera kugarura abandi bagiye batandukanye bafite n'imyumvire igiye itandukanye ya murakoze yari njye jaja behind the camera muri ubundi muzabazajya bambona behind the camera mu nyamakuru hari na bi namwe mwakoze kubw'ubutumire bwacu ndabashimiye cyane abantu kanyuma njye nshaka kubibwirira izi ni opinion zacu uko ubi receiving it's not a problem sibyo mwa have a good day so what reka mbashimire cyane Novella nawe wagiye ikintu ubwira abantu kanasuhuza abashingana he n'imisore yo mu Burundi imikwe ki misore yo mu Burundi oya kubutume bon nyine nandi nashatse kuvuga bon chambere ndaramukije abarundi bene wacu n'abarundi kazi hama as she said uko bifata it's none of our business rero wabyakira uko bisha cyakoze basi that's mushemi kinyabupfura mu ma comments yanyu kuko baraza umva we don't care anyways so actually umuntu ukeneye makeup hit me up so mwakoze cyane Shafia yabwiye ko ari umwactress video vixen ushaka kwamamaza company yawe product yawe just mushake DM umuhakazi ibintu bigenda neza cyane turabashimiye rero yari aho na bi uyu munsi jaja mwamubonye kandi nizeye ko mwamubonye neza ubwo Imana ibaduhera umugisha kandi namwe twabanye Imana ibaduhera umugisha njye nabakunze